tugeze ku bundi bwoko bwa salade ari bwo bwitwa potato eggs. Kuvuga potato eggs ni ukuvuga ngo ni ibirayi n'amagi tugiye gukoramo indi salade, ubundi bwoko bwa salade. Hanyuma hano tukifashisha ya sosi y'iyi salade ariyo twakoresheje, ya coriander, olive oil hamwe ndetse na vinegre. Tugiye gutangira kubivanga rero twifashishije bya bikoresho tumaze kubona, na magi n'ibirayi hamwe na ya sosi yacu ya vinegre ndetse na coriander na olive oil. Nyuma yaha rero uzana ya sosi yacu tukaba ariyo dukoresha. Noneho tukongera gukoresha cya kibabi cyacu kugira ngo dutangire gushyira kuri ya sahani yacu. Igihe cyose iyo urimo gushyira salade yawe ku isahani cyangwa n'ibyo kurya ibyo ari byo byose, wirinda kubisanza, ahubwo ugenda ubishyira hagati ya ya sahani ukagenda uzamura kugira ngo ubwiza bwabyo bubashe kugaragara. Ikiba gisigaye hano ni kwifashisha bwa buryo dushobora kugaragaza ubwiza bwabyo dukoresheje ibintu bitandukanye. Nk'aha ndakoresha kino kirayi kuko ari cyo nakoresheje mu buryo bwa dekorasiyo. Urabona ko bigaragara neza. Nyuma ushobora no gushyiraho utunyanya dukeya.
vinubundi ni ya vinegre na olive oil dukoresheje kugira ngo zinyanya zibashe kugira taste. Kahani bwo ushobora kuba ko salade yacu tumisoje.